Yarandebye mu by'ukuri asa nkaho arimo arandaburira kure, nabasha kuba nagiye ngo bandase. He looked concerned. Abantu batangiye kugenda, byagaragaraga mu by'ukuri ko atari umwana mubi. He made a mistake, Yakoze ikosa koko. and it's haunted him ever since. None ikosa yakoze riracyamugendaho kuva icyo gihe. Even harder. Yanyuze mu bihe bikomeye. His fault. He's Ntabwo yari amakosa ye uriya mwana. always had. Iteka ryose yagira ngo abashe kuba yareba uburyo yabaho bitewe n'ubuzima yanyuzemo. Counts 1 through 19. Imbohe. 21. I hereby sentence the Tugiye kuba twagufunga imyaka the federal penitentiary 25 muri gereza nkuru y'igihugu. parole hearing. Ariko ku bw'ibyo, kubera ko abantu benshi bamaze gutangira ubuhamya, imyaka 5 yose uzayimara urimo urakora isuku, hanyuma iyo myaka izangana nanone n'imyaka yindi 20 isigaye, iyo ngiyo akaba ari imirimo nsimburagifungo. Abantu benshi bagenzi bari bamusabye imbabazi. Imyaka 25 y'amategeko agenwa ngo yagombaga abagenzi kongerwamo imirimo yagomba kuzajya akora amasaha menshi y'umunsi, ikazashiduka ari imyaka 5 y'isuku gusa, akaba nta gifungo yigeze agira uretse igihe yamaze cyo gukora akazi In the court case, muri gereza. I still can't. Umukobwa yahoraga abagenzi amwandikira umunsi ku wundi kugera igihe imyaka 5 yagombaga kuzashira, umusore bakazamufungura akora imirimo. Arambwira ati: "Naje kuba najya ahantu mu by'ukuri mfungura akaduka, ngura n'imodoka nk'ebyiri muri bwa bwoko ukunda muri ya mafaranga wampaye. Ntegereje ko uzaza tukagendana muri uyu muhanda muremure ariwo untwaye." Murajye mureba. Us. Music. Turimo turumva indirimbo, tukajya ahantu isi mu by'ukuri izatujyana. See you later, baby. Reka nzongere nkubone vuba, baby. Ndabizi n'undi gihe kirekire hafi yo kuba cyarangira. Ntabwo bari kumurekura n'undi batamuhannye, ariko ibihano ngo byaje kuba byaba byagombaga abagenzi kungana n'imyaka 25 muri gereza nkuru y'igihugu, ariko yakora akazamara imyaka 5 yose arimo arakora atarigeze aruhuka n'umunsi n'umwe, bigahwana n'aya myaka 25. Atakora iyo myaka 25 akayimara, bwemeye kuba yakora abagenzi babiri mu nsimburagifungo. Kuba umukobwa nawe yabashe kuba yaza kumureba, rya faranga ryakoze akazi. Murajye mureba agafilime nako bagenzi uko bigaragara uko byaje kuba byarangira bigenze. Ariko hano hari abandi bantu ejo bundi ufata ifaranga, wamara kuri muhango wakora akazi, ubwo agahita aguhitana, yakakuritura, akavuga agakuratura rwose jo agakugarika. Sinakubwira, akavuga ngo umuginga arimo aranyizera akampa ifaranga, ngo ubwo reka muri ture abandi baribyaza umusaruro, warangiza wazaza ugasanga ifaranga rigihari. Agafilime nako karacyagiye, turakunda cyane cyane The Sound Video Library, ndetse n'uko nguko kabasha kuba karangira with there to there.